n'agaciro za FPR mu Rwanda ni ibinyoma gusa, ni ukubeshya, no guteranya, ni ibintu bidafatika, ni ibintu by'icyuka biraho. Kera twajya tubyita ngo ni siyasa, ariko bidafite icyo bivuze. Kubeshya abantu ukabatera igipindi gusa kugira ngo bajye muri gahunda y'ibyo ushaka kubashyiramo, bidafite aho bishingiye, ni ikibazo gikomeye. Ibyo byarakorwaga mu gihe cya mbere FPR gifata igihugu, tukagira ngo wenda nuko abantu bakivuye mu ishyamba abantu bakiyubaka. Ariko hashize imyaka 26 FPR iyoboye u Rwanda, iri mu gihunga. Igihunga yinjiranye nacyo gifite, nta kintu na kimwe FPR irimo gukora haba mu bayobozi bayo cyangwa se mu bakadere bayo bakora badafite igihunga. Amagambo yabo yose, disikuru zabo zose zerekana ko nta cyizere bafite, ubwabo nta cyizere bifitiye, ahubwo bagashaka kugira ngo abantu babacengezemo icyo kintu cyo kubahata, kubagirira icyizere kandi nta gihari. Aya mahame ya FPR turayazi twese, nta na rimwe mu mahame ya FPR ifite rikurikizwa, kandi soko ridakurikizwa n'abaturage b'u Rwanda cyane abanyamuryango wa FPR ntirikurikizwa n'umuyobozi wa FPR n'abandi bose bakurikiranye mu nzego zabo. Amateka ayo mahame bavuga ni icyuka kiri aho ngaho, wagira nta n'umwe ubyemera cyangwa ubizi ubyizera, nta na kimwe cyasubijwe muri byo. Kubera ko igihugu kimeze noneho nk'ikitakigira ubuyobozi, abantu bose bameze nk'abantu bakora ibintu by'ubutekamutwe gusa, bimeze kera nk'ibyo twavuga ngo abantu bakira amakarita cyangwa se neza muzungu narara, ahantu hatagikoreshwa amategeko ngo hakoreshwe ubushishozi kubera amarangamutima y'abantu bayoboye igihugu. Igihugu kimeze rero nk'icyabuze abayobozi, cyataye gaciro, none barimo baragenda babwira abantu amagambo biboneye, kugeza aho ubwira abanyamuryango ko bagomba kubaha ayo mahame nk'uko bubaha amategeko y'Imana. Biteye isoni iyo Mana se ahubwo, uretse na Tanaziya pero ubundi bari abayobozi bayo na Kagame urimo bari wicaye amane, iyo Mana arayizi. Naba ngaho twumvise b'intore ngo naba pasiteri ngo n'abantu bazi Imana, uwo mudahugura n'umupfisha uri i Kigali akavuga ngo ntahari ngo abavuganye na Samputu Toronto. Baranyuze bakazanamo Imana mu biro by'amatiku n'amacakubiri, ahubwo se umukristo utabonetse mu bihe nk'ibi ngibi byo kwibuka Kizito, n'icyo Kizito yamariye igihugu, uwo muntu w'Imana utaboneka aho ngaho, iyo Mana avuga we arayizi. Ahubwo akavuga ngo abantu ngo nibakundwa n'abanzi b'igihugu, ni ikibazo gikomeye cyane ku bantu bahaye Imana barimo kunyuramo muri iki gihe. Nabo ni Imana kandi igorewe muri uru Rwanda, izina ry'Imana riratukwa cyane, barikoresha uko biboneye, bakabivuga uko bashaka. Gusa icyiza kirimo ni uko Imana ivuga ko ngibyo ngo murabikora nk'abihorera mukibwira ko mpamwe namwe, ngo ariko igihe kizagera ibyo bariya bose bigira n'ibyo bakora byose, igihe kizagera bishyire ku mugaragaro. Hari abantu bakinisha Imana bakagira amaboko ko ntihari, ariko abanyarwanda barabizi ko ihora ihoze, irabyemera Kizito akagenda, ikabyemera abandi bakagenda. Tumaze gupfusha abanyarwanda benshi bagenda bazize ubusa, bazize mu nyangiro, bazize akamama, bazize uburenganzira bwabo ko banze gupfukamira ikigirwamana, bakoresha uburenganzira bwabo nubwo bahabwa n'itegeko nshinga ntavogerwa, aho Kagame akabajyamo bose akabakindagura akica akamarimbura akoresheje abo bahungu bitwa ko aribo bavandimwe bacu. Ngiyo ikibazo dufite gikomeye, ariko nubwo bigeze aho ntabwo bivuga ko Imana icecetse,
abivuze yuko imana itabona irabizi kwirwa yo bayigaragura mu kanwa birwa bayikinisha ngizaze bayivuga bivuganire inzengo ubu koko urafata ibiri ukayishanisha n'amahame ya FPL ko kumva ko ibyo bintu amasaka n'amasakaramento koko biragendana ariko ntabwo twayobarenganyiriza niko bameze isi yabo cyangwa se igihugu cyabo kimeze kirimo abasinzi bameze nk'abasinzi basinze mu byinshi harimo n'ibyaha harimo n'amaraso y'abanyarwanda ibyo byose ni ingaruka y'ibyaha byakorewe kuri uru rutaka bwacu u Rwanda muri izo ngaruka yo nizo turimo dutuma n'ubundi tuvuga ibi kandi tukumva n'ibingibi bano bavuga biteye agahinda FPL yatandukanyije abanyarwanda ku buryo hatagize igikorwa n'Imana itabare abanyarwanda bashobora kwisanga twongeye gusubira mu macakubiri ashobora kumena amaraso mu buryo bukomeye cyane ubu ngubu uwica n'umwe turamuzi n'abakoresha n'abamwemere ni nk'izo ntore zose ariko hatagize igikorwa wasanga abanyarwanda dusubiye mu murongano utari ngombwa ninde wahawe umunyarwanda kwita undi umwanzi w'igihugu inyangarwanda FPL ejo hashize iza mu Rwanda yitwaga inyangarwanda bitwaga abanzi b'igihugu babyitwa na MLN none birimo irabyita abandi ikibazo cy'abanyarwanda twiga ariko ntitwige ngo dufate ukumva kuko ibyabaye kuri kanaka ubwo niwe bireba wowe ntibikureba kandi wicaye ku ntebe y'uwo nguwo yari yicaye cya kabiri reka musubire kuri aya magambo yuriye maya yavuze mu Bugesera ishari mutabazi yavuze ngo ibibazo ngo bigiye aho birakomeye ngo ariko mu bushobozi bwabo bafite ngo bakemure ibyo bashoboye barabizi neza ko FPL ifite ibibazo by'ingutu imyaka 26 igashira batarakemura ibyo bibazo hera ku kibazo cy'ubuhunzi cyonyine reka mvuge icyo cyonyine ni byinshi cyane ntabwo najya mu by'amategeko njye mu bwisanzure muri demokarasi njye mu buzima gatozi bw'abanyarwanda umuntu wese ko afite ubwigenge mu uburenganzira ntavogerwa ku buzima bwe n'umutungo we wavuga byinshi ntabwo twabirondora ariko reka mvuge icyo kibazo cy'ubuhunzi abanyarwanda bari hanze bahunze leta ya FPL batahunze Merenite batahunze Mudere ni benshi ntibagira ingano baruta n'abari barahunze izo ngoma zombi za mbere ya FPL bivuze iki bivuze yuko yabyaye nibatubeshya ngo imvugo niyo ngiro ntabwo ari byo ahubwo ya mvugo yabo si yo ngiro abanyarwanda rero bagikomeje gukurikira FPL mu buhumyi bameze nk'abantu bigura kandi bazi neza ko abo bayobozi ba FPL bamena amaraso sinzi igituma batitandukanya ahubwo ikindi abanyarwanda turarwaye twogejwe ubwonko cyane kandi bikabije cyangwa se twatewe n'abadayimoni kuko ntabwo numva umunyarwanda uri hanze ushobora kuvuga ngo arakora ngo arakunda FPL cyangwa ngo arita abantu ibigarasha akumva ahagaze ku maguru y'abiri atuka bagenzi be kubera ko ngo badahuje ibitekerezo akabita ibigarasha akabasuzugura bakagira n'aho bagambaniye ku buryo bamena amaraso ngo kubera ko ashaka kujya kubona pasiporo y'u Rwanda gusa ngo azabone uko ajya mu gihugu cy'i Kigali gusa ngo ku kibuga cy'indege bakamwakira kuko nageze kujya mu Rwanda ubundi ugomba kubisabira uburenganzira muri FPL kujya mu Rwanda cyangwa se kuba umunyarwanda bisaba se FPL zitanga ubunyarwanda ubunyarwanda ntabwo uhabwa n'ishyaka iryo ari ryo ryose ubunyarwanda uhabwa n'igihugu uvuka munye ariko abanyarwanda kubera ko tukiri mu bujiji ibintu byose tubireba mu ndorerwamo z'ubujiji noneho nibyo batubeshye tukabyemera noneho bakabikora ngo kwa kuri wakavugishije ukagwakishwa Imana itubabare cyane uyu meya rero azi neza ko ibibazo bafite n'iby'ingutu ariko buriya ibyo aba yanavuze ni byinshi
ariko ibyo baba bavuze kenshi bashatse kuvuga nyine ngabandi b'igihugu kuki kuki FPL mara imyaka 25 kafite abanzi b'igihugu abanzi abo yita abanzi b'igihugu ikindi tubisobanura kenshi ariko abanyarwanda bakwiye kumenya yuko FPL ntabwo ari iyo gihugu FPL ni ishyaka nk'ayandi mashyaka icyo batandukaniye nuko FPL iyoboye igihugu ariko ntabwo ikwiye kwitwa ko ariyo gihugu yewe na chairman wayo ari we Kagame nawe ntakwiye kumva ko ariwe gihugu perezida w'u Rwanda ariko si we gihugu iyi myumvire y'abanyarwanda rero mu gitarahinduka izi ngorane n'ubundi twahuye nazo muri 94 dushobora kongera kuzisubiramo ingaruka kandi zikomeye turazifite nuko n'abacika cumi nka Kizito Mihigo ubona ingaruka byamugezeho kubera gushaka kumwe abanyarwanda kumva abahutu kumva ni icyaha gikomeye akakizira akagenda yaku buzima Samputu Jean Paul gusuhuza Masabo Nyangezi bibaye icyaha bamuciye muri groupe buriya bamuciye no mu ntore bamuciye buriya no mu Rwanda hari ntiyaza nasubirayo uranyumva iki kintu cya Munyangire Masabo Nyangezi yarafunzwe arafungurwa nta mandat arafite ariko umushuhuje ngo ntabwo agomba kubaho ibyo ni ibiki abanyarwanda bakwiye kumenya yuko twagushije ishyano kandi ko satani yateye igihugu kiyobowe n'abadayimoni kandi kubera ko agakiza kabuze mu banyarwanda abanyarwanda bateye umugongo imana bimika na imana zindi cyangwa se bimika abadayimoni bakorera shitani izi nizo ngaruka dufite ndavuga ngo 80% bari muri FPR abanyarwanda none se iki gihunga kiri mu biki gihunga ni iki iki niba abanyarwanda 80% bari muri FPR ni kuki bashobora kwitwaza ayo mahame kugira ngo bayahongere kwifashisha bibiliya ngo bumve ko izo nyigisho zacengera nuko nta munyarwanda ushobora kumva FPR ni ikinyoma gusa kiraho ni icyuka kiraho barashyiraho bibiliya ngo bumve ko babifata kuko n'ubundi bazi neza ko abanyarwanda bashoboye bose basigaye bumva imana yonyine nta handi ubuhungiro babufite abo bitwa mu FPR FPR se arimo arayibabwira kandi nibo yabasengeye iba yabanyaze iba yabarenge yanyereje abana babo baburiwe irengero iba yafashe abo bantu nka barafinda n'umugore we bafashije FPR kugera ku butegetsi yafunze bato mu by'abagamba ba Rusagara ba Nyamvumba bo abantu bose igihugu kiri mu icuraburindi ariko kubera ko abanyarwanda benshi bahisemo kuyigwari barawugeza gusa bakajya kurwara tukajya gushwana ubwacu hagati mu twebwe kugira ngo tujye kurwana ahubwo n'ikibazo kitwugarije FPR ni ikibazo cy'u Rwanda kandi igisubizo ni ukugira ngo dusenge Imana idufashe dushyireho n'imbaraga muri dushoboye ahubwo abanyarwanda twongeye dushyire ubwenge ku gihe dukoreshe impano z'ubwenge dufite bunyuranye tubashe kureba uko twaramya u Rwanda naho iby'iyobokamana byo FPR murabizi ko yaciye iyobokamana mu Rwanda ibingibi byose bavuga ni amarashya mugenzi ariko nta mana nta niyo bemera ahubwo barimo barafungura amadini ya shitani ku mugaragaro bakazana ibyihebe mu Rwanda ayo niyo madini yabo ariko Imana yo abanyarwanda ntibagwe mu mutego wa FPR nta mana irimo hariyo bemera ko ni ijambo ry'Imana bari kwe mu tegeko nshinga murakoze cyane yo ukoze Pasteur Habimana Jean Claude nyuma